nagira ngo uyu mwanya mufate nshishikariza urubyiruko rufite impano ko rwaba maso rukitegura rugakurikira kuko amakuru azacishwa hirya no hino ari mu mbuga nkoranyambaga ari mu mateleviziyo muri media zose zitandukanye ufite izo mpano rero turamusaba kugira ngo atangire gutegura umushinga we n'icyo ashaka kutwereka kidasanzwe kizahiga abandi turabasaba rero ko muzitabira muri benshi utazi utafite iyo mpano ariko akabazi mugenzi wifite twamusabaga kugira ngo atwirakwize aya makuru abibwire bagenzi be kugira ngo bazitabira ari benshi